Mu minsi ishize tariki ya 11 ndetse na 12 z'ukwa mbere 2022 nibwo bamwe mu ba agenti ba kampani ya Mobile Money Rwanda Limited bari bashyize amajwi yabo ejuru bagaragaza ko batigeze bahembwa amafaranga yabo bakagaragaza ko ibi byabagezeho ingaruka yabo ndetse n'imiryango yabo. Kuri uyu wa gatandatu nibwo twatembereye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali tuganira n'aba ba agenti kugira ngo tumenye uko ikibazo cyabo kuri ubu gihagaze. Bavuga ko kuri ubu bamaze kubona imishahara yabo ndetse n'akanyamuneza ari kose, bavuga ko ngo icya mbere ari akazi ngo kuko kuri ubu ngubu nta ushobora kugwa umudari kuri bo. Ndi umu agenti nkorera mu isoko rya Nyarugenge. Ni ukuvuga ngo ikibazo cyari cyabayeho cya kibazo cy'imishahara y'ukwezi kwa 12 yari yatanzwe igera ku bantu bamwe abari ntiyabageraho, ariko duhamagaye mu buyobozi ababishinzwe habaho ikosa ryo kuturangarana batinda kubikurikira kuko bari babidusezeranyije ibyo kore butinda babikurikirana. Tubonye birambiranye kwihangana kuba guke biba ngombwa ko twiyambaza itangazamakuru. Gusa nyuma yaho twako byakomeje kugenda bikurikiranwa baduha abayobozi baduha ababishinzwe baza ko no kubikurikirana mu buryo bubona dushimishije, ko nk'ubu ngubu turi kuvugana imishahara yarayitanzwe igera ku ba agenti bose, nubwo harimo abakomeje gutanga ikibazo cy'uko amafaranga atari yabageraho, ariko nabo ubuyobozi bukaba bwamaze kugaragaza yuko bugiye gukurikirana icyo kibazo, nabo nimba rusigaye amafaranga nayo akaza kuyabona. Ikintu kigiye gukurikira ni uko aba agenti bafite icyo kibazo byari umujinya kuko byanga byakunda benshi akazi bagakora bagakunze tugakunze muri rusange. Ni ukuvuga ngo abenshi babikora nk'ikintu nk'umwuga, ntabwo babikora nk'aho ari ikira ko umuntu aza agakora mu gitondo agahita agenda. Rimwe na rimwe iyo umuntu afite reaction ashobora kuvuga ibintu byinshi cyane bitewe n'umujinya kuba wamutwaye, ariko rimwe na rimwe iyo abantu bamaze guhabwa ubufasha bagahabwa n'iby'ibanze bakeneye ntekereza bakati bagomba gukomeza, kubera ko icyari ikibazo cyari umushahara w'ukwezi kwa 12, ariko hari n'abagenzi banjye bakomeza kugaragaza ko hari n'andi mezi batari bayabonye, ari nabyo ubuyobozi bwamaze kudusezeranya yuko ibyo ntibagiye kubiva umuzingo umuntu umwe ku wundi amafaranga yose asabwa n'aho hari icyo kibazo akaza kuvamo akarangira. Ubu byagenze neza babikosore, natwe twaje mu kazi. Asante. Cyambe ni akazi. Urakoze cyane. Cyambe ni akazi. Ikibazo cyari cyarabayeho amafaranga, hari abahembwe batarahembwe. Ariko kubw'amahirwe yaje. Kubw'amahirwe ejo twarayabonye yaje nta kibazo. Ubutaha kubera ko natwe twaje mu kazi, ubutaha rya kosa ryawe ntibizongere kuba bitunganya mbere. Kora kwese twagaze gutya, twasi imiryango, twagize gutya, bagiye ubutaha batwoza karagashahara. Batitaye ngo twabikiye umuntu hano turi kuri bodo shanje hano umucyana turamubikiye ntabwo tuzaho bagiye. Nimba tumubikiye hano tumubwiye ngo agiye kuri Mobile Money cyangwa se agiye kuyabitsa, turamubikira akigendera. Yashyize kuri banki ntitugize. Ubutaha rwose bazayikosore, utagombye kuyatuguma gusakuza. Niba umuntu abyutse mu gitondo akaza mu kazi aje gukora ukwezi kwashira ntahembwe, ucika intege ntiwongere gukora neza. Icyifuzo cyacu ni uko nyine twajya dukora uko tuba twakoze neza, natwe bakaduhemba bakaduhembera igihe, kandi ntibavuge ngo simukadi ngo yakoze fraude, kuko hari igihe ubikira umukiriya ashaka kohereza amafaranga kuri banki, ntabwo tuba tuzi niba umukiriya ayohereza kuri banki cyangwa ayagumishaho. Ibi ni byo baheraho bashimira ubuyobozi bwa Mobile Money Rwanda Limited bwabashije kumva ikibazo cyabo ndetse bukagikemura bwangu. Ako nanone turabashimira kuko bagenzi bacu nibo bari bahuye n'icyo kibazo, turabashimira ko babahembye kandi barabahembye barishima, nuko mutabasanze hano ariko barishima. Nkanjye namaze iminsi itanu ntarongera gukora, mvuga ati umuntu nakoze sinahembwa, akumva byarakemutse ngira ngo nta kindi. Ubu mutima urumva umeze ute? Umva narishimye kuva ejo SMS kize. Nkaba nifuza gukomeza nshimira abayobozi uko bagiye batwegera bose muri rusange bakamanuka bakiyumva ibibazo byacu. Nshimira by'umwihariko Kagame Chantal yadukoreye ibintu by'ibanze cyane, ni umuntu wabasha guca bugufi nawe aramanuka yigira hasi tubasha guhura nabo, n'abandi bayobozi bose muri rusange babigezemo uruhare, ibi byose kugira ngo aya mahoro n'umwuka mubi wari umaze iminsi hagati y'aba agenti na kampani yabo byose bibe byarangiye bishyirwaho akadomo, no kuba baradusezeranyije kubona uruhare hagiye kubaho ubuyobozi buhura n'aba agenti bwabo bakihurira nabo mu buryo buhoraho, bizaba byiza cyane. Turakomeza kubashimira cyane, Imana ibahe umugisha. Bamwe muri aba ba agenti bagarutse ku kibazo cya bamwe mu bakozi ba MTN cyangwa se mu ba agenti bagenzi babo bakora icyo bita fraude
ngo amafaranga bakayayobya ku bushake ibyo bafata nko kwica akazi basaba ko iyi ngeso itari nziza bakabaye bayireka mbonereho no kubwira aba agent bagenzi banjye ko MTN yagaragaje uburyo bwa fraud bw'aba agent babikuriza abakiriya baga transfer amafaranga ku makonti yabo abo ba agent bagaragaje nk'ari imbogamizi ko barimo barica akazi banakica abagenzi babo bakanahombya kampani muri rusange abo ba agent nabo turabaha ubutumwa bw'uko badakwiye gukora ibyo nakwiye kubireka bakakora akazi kabo ko bagashinzwe kugira ngo badakomeza kuba imbogamizi kuri bagenzi babo banahombya kampani muri rusange n'umukiriya uhuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo akihutira ku reporting umu agent umeze gutyo kugira ngo habashe kubaho imikoranire myiza hagati y'aba agent na MTN n'umukene bimugirira akamaro ku ruhande rw'ubuyobozi bwa MTN nabwo bushimangira ko kino kibazo cyari cyabaye cyo gukererwa guhemba abantu ba agent kidashobora kuzongera bakanoza akazi yababo ndetse n'aba agent bagatanga serivisi zinyuza abakiriya babo BTN TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali nge ndindahiro Valence Papi.